ushobora kumukunda amakuru y'imikino agezweho ushobora kuyasanga kuri halftime akadomo rwa niba ukunda amakuru y'imikino wayasanga kuri halftime akadomo rwa nubundi ni half time nk'ibisanzwe turi kumwe n'umutumirwa tujye kuganira kuri kukaza akora n'ubuzima busanzwe mu buryo butandukanye kugira ngo abari basanzwe bamwumva bataramubona bagira icyo bamumenyaho abamuzi hari igihe bamuzi ariko hari byinshi batazi wenda uburyo bisubiza cyangwa se nta makuru bafite turagira ngo baratangira twibwira kugira ngo dukomeze n'ikiganiro cyacu uko twagiteguye eh banyita Harerimana muri Robert kandi umukinnyi wa police Harerimana muri no minsi tugiye kuri umukinnyi ntabwo gahunda za sport ziri gukorwa bimeze bite muri gukora iki kugira ngo n'umuntu mugumye kuguma kuri ritme eh buri munsi umuntu arikoresha kugira agumeze abe muri ritme agumeze abe fit kugeza igihe nyine champion izagarukira ku mugabane w'Iburayi twaje tubona kenshi ukomoje kuri icyo kintu cyo kuvuga ngo kwikoresha cyangwa se gukorera mu rugo sport twaje tubona abakinnyi benshi ku mugabane baravuga ko bakurikiza gahunda za abatoza babahaye online mu buryo bwa bwikoranabuhanga mwebwe muri kubikora gute ni barubandikira cyangwa ni video abohereza donc mwebwe nabatoza muri kuba connected gute eh natwe tujya guhagarika bari batwohereje programme y'icyumweru cyose ubwo niyo turi gukurikiza ni programme mukora mwese igihe kimwe cyangwa umuntu ayikora igihe aboneye wenda akaba yatanga raporo aya ni programme yo kuva kwa mbere kugera kwa gatanu ariko nyine ushatse urenzaho cyangwa se ese urenzaho uyushatse cyangwa se nyine ugakora iyo ngiye baguhaye umutoza amenya gute ko mwabikoze kuko kenshi usanga no mu myitozo isanzwe ku kibuga hari cyo bita gutega ngira ngo niyo tirime mukunda gukoresha ntago nyine kugira umutoza amenye ko umuntu atateze amenye ko beda atamuteze abigenza gute umutoza nyine abimenya gute eh amakuru abageraho eh kuko nyine hari abantu nyine bashinzwe bagomba gukurikirana uko abakinnyi bameze nyine n'iki gihe ikibazo cya corona no guhagarika gahunda za sport cyaje umaze igihe gito muri police na ubwo rugitangira returu utaramenyera neza ubona bitara kwiciye cyangwa se bitara kwiciye gahunda wari ufite eh ntago byabura kuko ni ikibazo kitwugarije twese ariko nyine umuntu agomba kumenya kuba mu bibazo kandi akabibonamo ibisubizo ibisubizo wibonyemo muri no minsi bimeze biteye gute eh njye mfite gahunda yanjye yo gukora buri munsi mwibe nyine turimo dukorera mu rugo none champion ikazaza naramaze kumenyera meze neza wena nturamenyera nturakina imikino myinshi ariko se warumaze muri police warumaze kumenyera byari bimeze bite donc muri vestiaire eh police nasanze ari ikipe nziza yubakitse urabizi ko kuva nyine wenda mu kipe namusanze ukaza mu kipe nka police ntago bari ibintu byoroshye ariko nyine nani champion yagiye guhagarara ntangiye kumenyera mu gake ariko nyine ndatekereza ko champion izagaruka noneho naramenyereye meze neza kurusha wenda igihe warumazemo ni uratubwiye uti kuva mu makipe hanze ya Kigali ukaza muri Kigali bigoye cyane ni iki wasanze wenda watekereza ku cyoroshye wasanze gikomeye cyangwa se icyo watekereza ku gikomeye wasanze cyoroshye eh ikintu cyankomereye hari uburyo nyine nafatwaga imusanze ngeze Kigali nyine ntago ariko nafashwe cyo kintu cyankomereye wari umubosi hariya aya usanga Kigali namukino urumva nyine hariya imusanze nari maze kumenyera ikipe kandi nyine ikipe yari izi ibikorwa byanjye bimwe na bimwe urumva nyine hari uburyo bamagama agaciro cyangwa bakanyuba ariko nyine ngeze inanga i Kigali urumva nyine kwari gutangira bundi bushya nicyo cyamanje cyasa nk'ikingora ariko twagiye gusohoza maze kumenyera hari nibyo maze gukora wenda bikeya byagaragaza wenda ko imbere ari heza akenshi abakinnyi bavuye mu makipe yo mu ntara iyo bageze Kigali bikunda kugorana nyine umwanya ukabura wo gukina ugasanga biragoye
abenshi bagahita banagenda banasubirayo ingero nyinshi zirahari wabonye muri polisi wo umwanya uzaboneka donc urabona arahantu za fitting ugakora nta kibazo eh ni nkora byose bizagenda biza gake gake kandi nyine nifitiye icyizere ko bizagenda neza Wavuye muri Musanze n'ubundi iba muri kategori y'amakipe bashaka umwanya mwiza muri shampiyona mu gikombe cy'amahoro wenda bakavuga bati tuzagitwara ntibinakunde ikagarukira nko muri kimwe cy'umunani polisi nayo igikombe imyaka itanu irashize itagitwara ariko kenshi usanga nk'abakinnyi bazi Kigali avuga ati reka njye mu ikipe itwara izo kipe zitwara igikombe urabona ko polisi muri mu bungu ubona icyo gikombe wenda baheruka kera cy'amahoro nicyo ko n'igikombe gikuru bafite ubona ibishoboka cyangwa donc uwaje muri polisi ufitiye intego kuko hari umuntu uvuga ati reka njye mu ikipe zitwara ibikombe reka njye mu ikipe zikina confederation zikina champions league donc intego ya muri development wari ufite uzi Kigali yari njyewe intego ya mbere kugira ngo nze gukina Kigali byatumye nyine numva naza gukina Kigali numvaga naza gukina abantu bareba kuburyo nibyo nkora nyine abantu babibona indi ntego ya kabiri naje mfite numvaga nje gufatanya na bagenzi banjye tukaba twatwara igikombe kuko nyine niyo ntego nasanze bafite ubona bishoboka intego bihaye ukurikije na squad wasanze donc iyo urebye ucishemo amaso mu bakinnyi uko mumeze ubona bishoboka ugiranije n'abandi muhura nabo za Rayon Sports za APR za Kiyovu eh birashoboka kuko dufite squad nziza dufite ikipe nziza nta nta bigoye birimo usibye wenda nko guhindura mentalite tukareba ko nyine dukeneye igikombe tukavuga singa ku gikombe ku mukino mwakinnyi na Bugesera na naraburebye ni nawe ngira ngo watanze asite igitego cya mbere umutoza nyuma ya match aravuga ati mumaze gutsindwa aravuga ati igikombe ngiye mbona byararangiye cyaragiye nawe niko ubibona eh APR yadusize amanota menshi ariko nyine hasigaye imikino myinshi nundi nyine turacyari muri shampiyona tugomba gukompeta nyine kugeza ku munota wanyu hanyuma ubwo tuvuye muri polisi ubwo ni nk'aho twe dutangiriye nyine aho ubu ngubu reka duse n'abasubira inyuma gato muri Musanze wari utubwiye ko n'ikipe wari umaze kumenyera ikipe yari imaze kuba nk'umurugo ikipe yagufataga nk'umwana wayo tubwire urugendo rwawe muri Musanze byari bimeze gute kuko amakipe mu makipe navuga ko muri shampiyona babayeho neza abafite ubuzima bubaye abaye Musanze birimo ni ikipe wenda iyo yatsinzwe idafite umusaruro ibibazo abafana babameze nabi basaba abayobozi busobanuro n'iki byose ubundi Musanze yitubwire nk'umuntu wayibayemo Musanze ni ikipe ki eh Musanze ni ikipe nziza ni ikipe ibayeho neza nk'uko bivuze ni ikipe ifite abafana abakunzi bayo bayikunda ni ikipe ifite perezida mwiza cyane ufasha abakinnyi wumva abakinnyi ushaka nyine iterambere rya Musanze urebye Musanze nakinnye imyaka itatu ariko nyine mu by'ukuri nta kintu nigeze mbaburana n'imyaka yose nahabaye ndakeka nta kintu kigeze kigenda nabi ibintu byose byagenda ku murongo byaga byarapanzwe hanyuma Musanze wakinanagamo na mukuru wawe n'ubundi nawe washinye muri polisi ujya kuhava uza hano nta mesaje wenda kubwira ati hariya bimeze gutya ugomba kwitwara gutya gukina gutya donc nta bagaje yaguhaye y'ubutumwa buzagufasha muri polisi eh yarayimpaye urumva ni mukuru wanjye nagombaga kuza nyine mbere yo kuza nagombaga kuganira nawe akamanza akanangira inama kuko ntago ari polisi yanshakaga gusa hanshaka polisi na Rayon Sports na Ice Kigali ariko nyine kugira ngo mpitemo polisi nabanje kuganira nawe anyereka ibyiza bya polisi anyereka uko polisi yubakitse anyamitiramo nyine kuza muri polisi nanjye nyine ndabyemera ndaza ukomeje ku kintu cyo guhitamo iyo senario n'ubundi yo gushakwa na Rayon Sports na Ice Kigali ndayizi ko bya nayumvishe uko byagenze kuko ndibuka tugeze no guhura rimwe waje no muri stade kubonana n'abayobozi nubwo utahise ubyemera ako kanya donc byagenze gute muri ko guhitiramo mukuru wa guhitiramo byagenze gute kugira ngo Ice Kigali na Rayon Sports zitere umugongo uje muri polisi donc tubwira ati byatewe n'uko wenda Ice Kigali idafite ibi polisi ifite ibi Rayon Sports ifite ibi ngibi
polisi ikabyirusha ibi donc tunyuriremo ikintu byagiye bigenda ubundi byatangiye gute eh byatangiye ikipe ya mbere nshatse ni Rayon Sports eh uramutoza wagiye wayitozaga Espinoza ne wanchatse nyuma y'umukino twakinye Musanze hakurikiraho AS Kigali nayo yanchatse nyuma y'umukino twakinye Musanze eh polisi wabo niyo yaje nyuma mu kipe yanchatse ariko urumva nagombaga kugira abantu ngisha inama hari umutoza wantozaga Musanze witwa Amaris urumva nyine niyo mutoza amaye icyizere arankinisha urumva nago nagombaga gufata icyemezo n'amanje namubaza naramubajije ambwira wenyine mu nyurabwengeze ambwira uko abona nyine ayo makipe yose amitiramo polisi arambwira ati polisi niyo mbona wajyamo ufokasinze ukazabona umwanya wo gukina donc Amaris niwe wakubwiye ati ugiye muri polisi wowe nubwo wakina wowe noneho ku ruhande rwawe imbere yuko ujya kugiye kugisha umuntu inama hari ibyo nabo watekereje kuvuga uti se ibi ngibi ndabibona nte ukabona kujya kugisha inama wowe imbere yuko ujya kugisha inama wumvaga ikipe wahita ujya muri njyewe nari nanze kuza numvaga nzaguma muri Musanze kuko umutoza dutozaga Ahmed yari umutoza mwiza kandi hari nibyo twe twaraganiriye birimo nko kunjyana iwabo nyine mu Misiri ubwo rero nyine nari nzi ngiye ko ntazaza nari narabyanze kuza ariko nyine nganirije mu mutoza wanjye Mars anyumvisha ko nyine ngomba kuza nkazi Kigali nkashyiramo imbaraga nkakina kari ubwo byazaba byiza nyine kariyeri yanjye ikazagenda neza watinyaga iki cyo giye kuvuze ko tumva gutaha eh natinyaga kongera kuza kubaka bundi bushya kuko urumva kuva i Musanze ukazi Kigali ubuje nyine kubaka bundi bushyashya ntago biba bisa nko kuba ari Musanze wari sinia wari umukinyi nyine bagenderaho ahanga urumva i Kigali nyine nagomba kuza kubaka ubwami bushyashya niyo mpamvu nyine nibyo natinyaga mbese hanyuma uraza nubundi ayo makipe ntabwo wenda yabarigize guhamagara kugira ngo gahunda igeze wenda bataramenya makuru ko wagiye eh Rayon Sports yarampamagaye ndayibwira ko byarangiye nyibwira ko byarangiye hanyuma ntabwo kuko hari amakipe menshi usanga gushaka iti kohereza avance ikavuga iti bufasha yangaya utazaducika nta kipe ishobora kuba yarwaye nk'ijana cyangwa DS ivuga iti ntuzaducika aya nayo rwose nayo ahubwo polisi iyo yabariye avance nyine insanga Musanze uraza usinya igihe kingana iki muri polisi ufite imyaka kingana gute muri polisi mfite imyaka itatu ni myinshi nyine urumva bampaye ibyo nifuzaga nzi Kigali nk'abana uvugisha ni Musanze kureba hirya ubu baraguhamagara nta kibazo turavugana aya ntabwo ndi kwihitiramo kuko n'ubundi nari nsanzwe mfite umukunzi ndi Musanze kandi n'ubundi batukiri kumwe ikintu nashakaga akenshi usanga nk'iyo umukinnyi ateye imbere mu buryo buri finansiyeri bw'amafaranga usanga acika ku nshuti yari afite agahindura inshuti ibyo byita guhindura inshuti ibyo bintu nawe urabyemera ugasanga wenda nk'uwo mu fiance wari ufite ejo wajya ahantu ugahita uhabona none umwana ufite abafolowazi benshi akaba ariwe wifatira ibyo kintu nawe urakemera ko muri kariyeri y'umuntu akenshi usanga umuntu yateye imbere cyane ahindura inshuti bibaho ariko nyine ni ukubara nabi bakwiye kuguma ku nshuti zawe nyine wari uriho ahubwo wenda ukongeramo izina ntushobora kuba waramutinza kumubwira uti muri Musanze amafaranga ntaraboneka none amafaranga yabonetse nturi bukore ubukwe haracyari ibyo turi gupuraninga haba kuri njyewe haba no kuri we nibirangira nyine tuzakora ubukwe ariko nk'umuntu niba kuko ari no muri gupanga ubukwe ijanjara uvuga utitwa kanaka nta kibazo kubivuga mu rujina ashobora kuzabona kino kiganiro agakatise katavuze igihe kata
atagize bituse ninge agera mushigira reka nge ngufashe ufite rwose ni kana katuye nahanga wenda nuvuga nuvuge nimero ye guko abenshi baba bari muri uruje bahita batangira kumuhamagara kumubaza aya nta kibazo kumuvuga kuko umukunzi wanjye tumaranye imyaka ibiri yitwa Ikirezi Ange aya ba Canada ariko yabaga mu Rwanda yabaga mu Rwanda twamenye baba mu Rwanda ibabo n'ikimironko nyuma yaza kujya Canada ba Canada nk'umuntu utuyeyo ari mu kazi ari ku ishuri ari ku ishuri gukundana no reka mvuge mu mvugo byabyo gutereta na numuntu uri Canada uri hano mu Rwanda ubushobora gusangana na passport ufite nyine tubwire ubwo buzima ukuntu umuntu abobamo ngo kuba wagirira ikizi wagirana ikizere n'umuntu uri hariya donc imyaka ibiri gashira eh ikintu cy'ambere n'ugwana umwanya kamu umwanya kamwitaho naka kwitaho ibindi byose nakibazo mbona nakindi kintu nta kintu kigoye kirimo iyo yagwaye umwanya naho kamu umwanya ubura byize umwize bivuga uti ubu ntabwo ufite imwe ngevuga utashakuza nk'umunya Mexique ufite ifaranga kamu umwa aya ubyize eh mbamyize na munyenja mugirira kuko namuhise mu nyine munsi eh wahise mu byarangi eh byarangi nahise mu mugi na hantu twabonye ba muri mu wa Kigali nta gushobora kwisanga wenda kumukobwa mwaganiriye akanaza akanagusura kandi bishira wari muri Canada kuko tino muri bwari kuri ni yanambara ni yanabimenya bana bivuze navuga kandi bambeshye aya nago byaba bibaye nago byaba mukuru wawe wende inama yaguhaye ibyo kuza i Kigali ziri kugufasha ese ujye umuhamagara kumubwira uti bya bindi byaciyemo ahangaha biri kwanga kuko wimugera bumenyereye ndabizi eh biri kumfasha usibye ko muri polisi byabanje byagenda nabi kuko nyine kumenyera groupe kumenyera abantu mukinana byabanje nyine bidakunda neza ariko nyine uko iminsi zageza bizagenda bikunda twari mu kanya watubwiye ku kintu cy'abatoza utubwira kuri amari sindashaka umbwire gutozwa n'umutoza uvuga ururimi abakinnyi benshi batumva wenda urabona nka bari gutozwa n'umwarabu ngira ngo nawe yagutojeho hanyuma iyo muri gutozwa n'umutoza nkuriya uvuga icyongereza cyangwa se n'izindi ndimi abakinnyi batumva bigenda gute ubundi umva gute ibyo ariko ibyo ariko batoza ya abakinnyi bo mu Rwanda bamaze kujijuka urumva nyine icyongereza gikoreshwa mu kibuga n'icyongereza gisanzwe ntabwo ari icyongereza kiri complicated ntabwo kigoye kuba wabyumva ni ibintu babyumvikana usanga nta kigoye kirimo ubu ntagiye n'umutoza wenda ushaka kubatozwa utojwe n'umutoza uvuga nk'indimi nyinshi wenda akaba yavuga nk'ikintu muri match kugira nk'ikintu ukumvamo nka 20% cyangwa 50% ibindi ukavuga uti ndaza kwiyiranga aya kuko urumva nk'imusanze ngiye wantoje twaga dufite n'umuntu dusemurira hari umukinnyi nyine wagombaga kuba adusemurira nyine wari uzi ururimi ku rwego rwo hejuru ku buryo yajyaga dusemura ibyo tumvishe neza kwa kumwe umutoza ahamagara n'abakinnyi tuvuge wenda nk'umukinnyi agize ikibazo aryamye hasi ukahari ukuntu muhita muza mwese akabahamagara cyangwa ahamagara bake akavuga ati wowe nuriya muze kwa kundi mu wamukoze akantu k'akaziga assistant agahita aza cyangwa undi agahita azamo undi muntu umutoza abavuga undi nawe asobanura oya iwe yasobanuraga ibyo tutumva kuko hari ukuntu icyongereza nyine hari amagambo nyine kiba gifite agoye kuyumva ayo niyo yadusobanuriraga ariko nko muri match wasanga amagambo akoreshwa n'ubundi ari yayandi asanzwe dusanzwe dukoresha ku myitozo rero ntago byasabaga ko umuntu yaza gusobanura kuko twabaga turi kubyumva hanyuma ibyo ni ku rurimi akenshi bavuga ko football buriya ngo ururimi ngo igira ururimi rumwe ngo usanga nyine ibintu byinshi bijya gusa hanyuma tubwire hari amajeste abatoza bakora hari nk'igihe nk'umutoza nka gutyuje mu ikipe nshya cyangwa uhinduye ikipe ugasanga umutoza hari amajeste akoze utarumenyereye wenda kuguhamagara ati Obedi ukabona agize intoki gutya ati jya imbere y'uyu nguyu gutya biriya bintu abatoza babihuriraho cyangwa buri mutoza agira uburyo bikora aya buri mutoza agira ibanga rye agira nyine ukuntu nyine amasiriye
kuko wenda tuvuge nk'antoje Musanze muri ya Ahmed wenyine akenshi yakunda kuvuza ibintu by'urushyo tugaye tumenya ibyavuze ariko muri polisi naraje nyine uriya mutoza nyine abingingo nawe afite nyine nawe geste ze yakoresha ako se umuntu none uri gukina ariko wowe n'ushaka kuzamutoza cyangwa ukabona umuyobozi w'ikipe nta geste n'ubwo wadukorera ukoresheje nk'intoki watubwiye ati iyo umutoza ageze gutya wabuze mu muhagarare gutya niko tubwira nyine nk'izo uba wibuka uvuga uti wenda iyo agize gutya bavuze ko babiri bajya inyuma y'umuntu umwe wenda ni hagati mu kibuga akavuga ati mu kukimara bakasiga babiri undi abajya imbere wenda wenda yikuhetse nge geste yanjye nazakoresha ni geste nyine nkominikana n'abakinnyi banjye nimba ari igihe cya pressing nkavuza urushyo cyaba ari igihe cyo kugaruka nkavuza inshyi ebyiri ubwo wavuze ikintu kimeze nk'isifure bakaba babizi ko mugiye mwatatse hari ukuntu nyine mba muri nko muri je ikipe ikabashyiraho igitutu urumva nkiza nk'ebyiri abareza kugira nyine mugaruke mwese mu defende muyireba none urushyo rumwe aba ari ugukubita pressing nyine mu mugiye kwambura umupira urushyo ni ugukubita gutya mu mashyi cyangwa oya umutoza nzi ukunda kubikoresha nk'ikasa n'amafoto menshi usanga nyine yabishyizemo nyine babishyizemo ari kubikoresha hanyuma iyo match irangiye tuvuge match muratsinzwe nka kuriya mwatsinzwe i Bugesera mujya vesera kenshi match irangiye usanga abakinnyi mwese musohoka mwubitse umutwe nta muntu ushaka no kureba ku ruhande iyo mugezeyo nk'umuntu uvuga ijambo rya mbere kuko kenshi abakinnyi batsinzwe biba bigoye kumva umuntu avuga nk'umuntu uvuga ijambo rya mbere aba ari wa muntu umeze ute aba ari wa muntu usanzwe utsinda ibitego aba ari umuntu utakinnye aba ari umuntu umeze ute umuntu ufata ijambo rya mbere wenda tuvuge nko muri polisi nka cya gihe tujye kuri ra match nk'umuntu wavuze bwa mbere akavuga ati mfashe ijambo ninde muri vestier feste ni umutaza umutaza aramutegereza akaza akagira ibyo atubwira akatwihanganisha twatsinzwe tukaba twatsinze akaduha felicitation ubundi inyuma niho havuga kapiteni makuriya y'umuntu aje mu ikipe nshya agatsinda match mugakora match mukayitsindwa mugahita munavuna ko bikuse igikorwa ntuhita uvuga uti shaka biracyankurikirana birababaza kuko hari intego nasanze polisi ifite urumva nyine narinje mu muryango mushyashya nagomba gufokasinga nanjye ku izo ntego rero kuba wenda tutazigeraho urumva nyine birambabaza kandi noneho bikambabaza cyane kuko njyewe mba naraje nje kongeramo imbaraga kugira ngo izo ntego tuzigereho hanyuma tugiye bisa nk'abajya mu binono by'abatoza iyo urebye nk'abatoza bose bagutoje kuva muri Gicumbi ariko ubundi mbere yuko nkikubaza tubwire mbere yo kuza muri Musanze ngiye nkuzi muri Gicumbi hari ahandi hantu wari ugize ukina nabanje Musanze nibwo niho banzamuye biragoye kuko ubu maze imyaka itatu ine nkina ukina mu cyiciro cya mbere Musanze wakinye imyaka itatu n'Igicumbi nkina y'umwe wabanje muri Musanze ujya Gicumbi ugaruka muri Musanze ubwo reka tubibare nta kibazo ubwo nawe dukurikiye barabyihangana ni ukuvuga ngo ubu ngubu uje muri polisi wari umaze imyaka itatu muri Musanze ibiri itatu itatu yuzuye ariko naje muri Retu waje muri Retu tuzo gukuraho amezi atandatu noneho Gicumbi wakinye y'umwe ubwo bivuze ko niba waraje muri polisi muri 2022 muri Musanze wari urimo guhera watangiye muri 2017 2016 na 2017 noneho ubwo umwaka wa 2015 uri muri Gicumbi 2015 2016 2017 muri Gicumbi uhita ujya muri Musanze kuvuga ngo noneho muri Gicumbi n'ubundi wagezemo muri Musanze umaze gukina mingahe nari maze gukina mu umwe ubwo ni ukuvuga ngo wagezeyo muri 2015 muri Musanze 2014 ni ukuvuga ngo 2015 2016 nibwo natangiye gukina umupira uhita ukina muri Musanze umwaka umwe ubwo ni ukuvuga ngo umaze imyaka itanu ine ni ukuvuga muri byose uteranyije
umaze imyaka 5 ukina mu cyiciro cya mbere. Eh, ni wa gatanu. Umwaka wa gatanu. Hanyuma mu batoza bose bagutoje ku muri iyo myaka 5. Uramutse uvuze uti ngiye Obedi n'ubushobozi mfite kuko muri polisi bo gafaranga karanabonetse. Wenda si ukugira ngo uteze abajura ariko kubera ko wizigama uyabika kuri banki hano ntaye hari niba yashaka wenda ubwo bafite ukundi kuntu bazayabona ntabwo hano mu nzu bayabona cyangwa se ahandi hantu mu batoza bose bagutuje ufite Obedi ngiye ngiye gutanga umudari w'ishimwe ku mutoza mbona wakoze wankoze akazi akankoramo umukinnyi wawambika ndi umudari. Eh, nagarumwe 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 kuko urumva urugendo nakoze urumva ni rurerure ntago itugera I Kigali buri umwe wese yagiye akora uruhare rwe. Eh, nagarumwe nawambika pe nawambika batatu no silver Amari bronze Francis Francis ntabwo ari kuburamo kwira niwe boss wawe muri no minsi. Eh, hanyuma mu bakinyi mwakinanye mu banyezamu mwakinanye kuko hari akenshi harije mujye gukina na match nako tujye tugize ikina match amikari nyine zo gutara inyota hari mu kare umunyezamu mufite mu kumva ubwo burabishe kuvuga muti niba ducaho kirajyamo umunyezamu mwakinanye kuvuga uti uyu nguyo tumufite tuba twizeye ko turutsindwe bike ariko natwe tugatsinda ni nkuwe icyo kibazo ntabwo nyumvishe neza no kuvuga hari ukuntu mujye gukina match mukavuga muti nitugera muri penalty cyangwa se niba ngombwa muzamu wacu agasigara ari kumwe n'one on one ntabwo uyu nguyu ndamwizeye twebwe turakora ibyacu nk'abakinnyi ariko twizeye umunyezamu wacu nk'umunyezamu mwagiye gukina ukavuga uti umunyezamu ngiye ndamwizeye nawe ndori Jean Claude kacye ngiye gitariko nabonye atandukanye bo twavuze cyane ku bintu byo by'amakipe waciyemo nibiki ariko tubwire wundi umwanya ukina imyanya ukina kuko ngiye nkubona mu ruhande rw'ikibuga ariko hari nashusha kubukira n'indi myanya tutubwire wende imyanya mu kibuga ukina cyangwa se imyanya ukina unatubwire umwanya uburiho ukumva nta kibazo ufite kuvuga utanga aha ndaza gutanga umusaruro ngiye nyine imyanya ibiri nyina karindwi cyangwa kabiri kusibye ko nyine abantu benshi banze nyine imusanze nyine imbere ariko nyine na kabiri njya nyikina ariko nyine umwanya wanje numva ndiho nyine numva ndishimye ni karindwi eh iragora ariko nyine kina abantu bazumpira hanyuma mu bakinnyi mwakina dukora ikipe y'abakinnyi cumi n'umwe Je suis venu à la maison. Murakse ni Olivier na Mambo Olivier Uwingabire na Mambo hagati mu kibuga gatandatu ni Ndoye Vare ku munane aba witi babiri ni Mico Juste na Sova Musari Sova uruhande rumwe ni Savio urundi birumvikana ni njyewe mwataka ni Japhet umutoza wayitoza n'uwe ni Francis hanyuma abantu bakunda kugira confusion hagati yabo na Imurora Japhet kuko muri Musanze ni mukuru wawe ni murumuna wawe ni umuntu wo muri famille donc tubwire ubundi mufaniki. Eh, ni mukuru wanjye munda mukuru wanjye munda ariko mukuru wanjye mukuru ntago mukurikira ntanu acamo abandi acamo nk'abatatu gutya famiye wanyu se muri futubali futubali mu ikomora he papa nigeze kina inzi
Oya nta ntabwo turi kumora muri famiye kuko papa ningeza kina na mama ntabyazi no kwa mama yewe no kwa papa ahubwo nyine ni ibintu nyine biza nimwe bakinyi muri famiye yanyu bari eh nitwe ntabwo se babivuga kandi usanga ababyeyi bakera nyine bama generation yakera avuga ngo ngabakinyi ngo nabantu ngo babanye ni barananiranye nibiki ntabwo wenda famiye kuba rimwe mwavuyemo mukaba bafite bare bituma mutisanzura mutabisanzura aya aya rwose twega famiye yacirumva nta kibazo hanyuma gira ubutumwa uduhera abafana duhera ibimusanze ugira ubutumwa baduhera kuko nabantu bakuzi ubu ngubu ndibaza ko akenshi banaguhamagara banagusuhuza banani gusangana nimero ntuyizi ariko yagwamagara kugira ngo ngiye ndakwemera nagufanaga muri musanze nibiki nibiki ugira ubutumwa bahereza reka duhera imusanze ya fana y'umusanze ndabakunda kandi nabo ndabizi barankunda no kuba nari maze iminsi nyine ntari mu bihe byiza ndabizi barababaye ntago nyine babyishimiye ariko nyine ubutumwa nabaha nuko shampiyona nigaruka ndi gutegura ku buryo nyine nzagaruka meze neza nkabasha kubashimisha ariko umusanze abafana y'umusanze ubwo ni nk'ari abaturanyi kuko si wo mu rugo cyangwa ni hirya eh urebye niho nakuriye niho nakuriye ntabwo ari wo mu rugo ariko niho nakuriye mu rugo ni kukabaye ubwo nanone tugiye tuve aho ngaho tugiye igicumbi naho hari abafana kandi benshi ubundi bahakinnye b'umwana ukiri muto nyine utarakura mu kibuga eh abafana b'igicumbi nabo ndabakunda kuko nabo bagiye nyine bamfasha nubwo nari umwana ariko nyine baramfashije nabo ndabizi barankunda pe nabo ubutumwa nabagenera abankunda bankurikirana ndabizi babifuza ko natera imbere kuba ari kinyuma kipe n'abafana ukaba waranze no kujya muri iyo siporo ifite abafana ukajya muri polisi ifite abafana bake cyane bake abenshi batuye hano muri karitsiye ndetse wanyu gukina mu kipe y'abafana ifite abafana aho kujya mu kipe ifite abafana nta kintu bigabanya ku mukuri pafomensi y'umuntu biramanza bikakugora biramanza bikakugoramo kuko urumva gukinira kuri stade yuzuye abafana no gukina kuri stade itariho abafana benshi urumva nyine harimo challenge nyine na ntabwo biba byoroshye biramanza bikakugora hanyuma ariko ntabwo batubwiye kuva muri Musanze ubundi kuza uva kuko hari umwaka waje umwaka utarangiye nta masezerano yararangiriye nyina fazare cyangwa byagenze aya ntago yari amasezerano yararangiye nayo nyifite amasezerano i Musanze y'umwaka n'igice polisi rero yarayaguze inanyongera n'undi mwaka ubungubu nta kibazo ufitanye na Musanze eh ntacyo byose byarakemutse aya baramembye neza nta kibazo murakoze cyane ko tugushimiye namwe murakoze